kumwe na rwatubyaye Abdul cyangwa se bakunda kwita Shark ariko ubundi Shark ni iki? Shark ni ifi ifite ubukana bukomeye. Iraribwa se? Iraribwa ariko naga ewana ni gake. Rwatubyaye Abdul rero turi muri gahunda ya Rayon Sport aho yarimo imurika abakinnyi inarekana nimero bazambara banamurika abaterankunga batandukanye bazaba barugendana nabo muri uru rugendo. Rwatubyaye Abdul nka vice captain wa Rayon Sport ni igikorwa mwakiriye gute? Urakoze Saddam ni igikorwa wenda navuga ko mbogambe nahura nacyo kuva natangira wenda gukina ni ibintu umuntu wenda abona hanze cyangwa se ukabona amandi makipe akomeye ni igikorwa cyerekana urukundo ni igikorwa wenda gishobora gutuma winjira muri shampiyona intego wihaye ukazigeraho neza cyane so ni igikorwa twakiriye nk'urukundo ruri hamwe nk'abafana. Hanyuma rwatubyaye Rayon Sport yatanze nimero nshya ku bakinnyi tubona wahinduye nimero wambara 23 ubushize wari wambaye 19 kubera ko ubundi batanga nimero bwa mbere ntabwo wari uhari tuza kubona muri CAF Toto CAF Confederation Cup wambara 26 byagenze gute kugira ufate 23 uyu munsi? Wenda uko nafashe izo nimero zose naje muri Rayo maza gufata 6 nyuma yo gufata 6 ndavunika Yannick Ayitaza ko wenda nawe yamaraga 6 tubiganiraho arayifata nyuma yo kuvunika naraje bama nimero 19 abariyo ndiho so na nimero nari mfite muri CAF ko banyongereyemo CAF rero yavuze ko nimero 19 yaramaze gufatwa yamaze kuba enregistré bahita bama 26 so nyuma yaho ngaho nari nimero nari mfite nahisemo gufata 23 ko nayo ni nimero niyumvamo. Rwatubyaye iyi sezo ntabwo muzasohoka mu mikino nyafurika uburyohe bw'imikino ya CAF warabubonye muraza gukora iki kugira ngo muzongere gusubira? Wenda icyo ni ikintu twarigaye ko tuzasohotse ariko ntabwo ari iherezo ry'ubuzima ntabwo ari iherezo rya football ntabwo ari iherezo rya kariyeri yacu turacyafite indi myaka yo kujya muri confederation cyangwa se muri champions league tugakora amateka so navuga ko no ku rundi ruhande ari ibintu byatugabanyijeho pressure ubungubu nta pressure dufite ya confederation cyangwa se ya champions league tugiye kwibanda kuri championat tugiye kwibanda ku cy'amahoro nibyo bintu bituri mu mutwe tugiye gukora uko dushoboye kose kugira ngo tuzabashe kongera gusohoka undi mwaka. Murakoze cyane Rwatubyaye.